Ahanga duherereye dutangiriye ku Gisozi ahanga Beretwari rwose niho dutangiriye. Twagakwiriye tugiye gukomeza tugende paka no gutembereza ahantu hose paka tugeze aho bita ku kagugu ku mashuri. Twagiye rero ubungubu niko tugiye kubitangira gutya twagiye ndizera ko ibintu byose bimeze neza. Guys, mumeze fresh. Gisozi ewana hari ibiti byiza cyane, hari ubusitani. Ahanga ni mu muhanda utambika ujya kwa Gaposho. Kwa Gaposho ni ewana ku Gisozi hari abantu babakire kweri ahantu bita kwa Gaposho, mujya muhumva mwebwera. Guys, nizere ko ahantu hose tuba dutembera aba ari ibintu byiza cyane. Mba ndi kugenda nkwereka Kigali rwose imeze fresh. Kwa Gaposho n'ahanga imbere, reka nze makwereke neza kugira ngo tugende dutembera kandi dutemberane neza cyane. Ndizere ko hano hari kuzamuka imodokari, niho kwa bita kwa Gaposho. Ndahakwereka neza, dore na kampani zarashinze imizi I Kigali rwose. Mba mbona ibintu byose bimeze fresh, biri kuryoha, biraryoshye ibintu byose. Ndizera ko ahanga kuri iyi nzu iri imbere yacu. Ntago turi kuyibona neza, ariko hano imodoka ziri kuzamuka niho bita kwa Gaposho. Ya, aya mazu ari imbere yacu niyo bita kwa Gaposho. Muri kubibona gute uyu muhanda turi kureba gutya umanuka. Ahangaha rwose witegeye neza cyane, niho bita kwa Gaposho Beretwari fawe. Ndizera ko muba muhabona neza.
ni centre yafawe kabisa yahanga afawe ku Gisozi. Ine centre yafawe Gisozi uri kuyibona neza. Anga ni station katuyirebe nayo. Anga mba ni kugenda nkutembereza Kigali. Kigali yose ugomba kugenda byumva fresh. Tugende tugiye ku kagugu. Ngo bunje kwereka buri hantu hose uburyo ibintu byose ubugenda bibona neza. Ahanga tugeze hepfo ni station ya essence uri kubibona neza. Ahanga tugeze ku ikorosi ryitwa no kuri Burende. Ahanga hafi ni Burende. Hano hafi ni Burende. Yingi ni Flash TV Radio. Ubibona gute ariko ahanga ni Kigali man. Mba ndi kugenda nyinyi kugezaho ariko nawe kanda subscribe utere comment umbwire n'ahandi hantu wifuza ko tuzagera kandi nizere ko nzagenda nabasuza no muri comment aho uherereye hose jugira ukande comment umbwira aho uherereye ndizera ko nzajya mbikugezaho neza. Thank you.